kwahahira nta kundi nyine byagenda. Uwiteka Imana nyiringabo aharajya yibuka ko Mutoni amukunda, aharajya yibuka ko muzirikana, aharajya yibuka ko mukunda cyane ndetse nta n'undi umukunda kundusha. Gusa ngomba gufata umwanzuro nka bityo. Iyo ari abantu batamenye Imana, abantu batakijijwe, baba bafite inzira nyinshi mbi banyuramo. Hari abagurisha ibibanza bitari ibyabo. Nse nyirye ku ifaranga, noneho nyemeze ngiye nkwereke ko gase nta kintu njyagira. Ndaje ibigori by'abandi mbigurishe, nkemeze meke ko nta kintu njyewe njyagira. Buri kaba bakwizera bagira ngo ahango bazagenda ngo bagire iki n'iki. Umugabo dufite rero twa Yesu n'umugabo utabandi bwose. Aho ugenda utigite buri abo bwose ugenda. Nyine nawe ndakomeza gushakisha ariko nawe ucakira. Ryarega nyine ngiye gucakaza. Urakwizera n'umwana mwiza. Nanjye ndabizi ko ari umuntu mwiza. Kuba yarahuye n'ubukene akangwa n'ababyeyi be ntabwo ari byo. Mpamagare Gihozo maze ubundi mwihera amakuru musetse ukuntu nabwo namubwiraga ngo. Halo? Halo? Nzagufasha nk'uko nabyiyemeje. Nzagufasha mu masengesho nze n'umunsi umwe yo kugufasha. Ubu usubiza ibyo yambure? Ngibi iki se kandi? Komera, komera, ngana umbwire ntari bipi. Ngamukisha amazu. Ni uwo nguwo. Ni wacu twamuhaye ikiramo. Hari umuntu usenga witwa Mugisha. Ni umuhungu witonda. Mbona yaba inshuti na... Mariye, ibintu byose ndabikora waragiye. Ubona ahubwo wajya. Rwose, Mana, guhera igihe nakuboneye. Singi sinzira kubera urukundo ngukunda. None se ka nkuba. Mwebwe mwamuhaye akazi yarishyura. Ndabigura. Eh. Ako umwe kajya ukagendemo binasakuza. Kuri mu biki wowe? Aya ngama kureba. Eh, bireba. Ya mutamanye. Kandi cyo kigo cyiza cyane. Ufite gahunda. Zirakugana. Sinzi ngo nirubera zanjye none. Ibigori bya nagurishije. Hanyuma mama sinzi ko nzanamukira none. Rwose bari abantu ntago ari. Makuru y'iminsi. Umeze ute se mw'iminsi? Iminsi ndaho. Nizere ko kwizera wamubonye mwabonanye ariko. Umva no mu bintu biri ku ngenzi. Nakwizeranye. Ndimo ndagenda nshakashaka mbaririza kwizera. Nakubwira azagutagangaza. Ahubwo namwe ni mwafashe. Wafashe icyemezo uhubutse. Nakubwiye. Buriya mu mujinyi ujye wirinda guhita ufata icyemezo. Cyakora ni umunezero nabwo uzirire n'ubundi gufata icyemezo n'ubundi unezerewe cyane wishimye. Ibyo byishimo se ko ntabyo ndabona nzishima. Gusa mu mubabaro nagize nyine nafashe umwanzuro mu buti. Ariko umunezero wo ntawo nyafite. Nzongera kunezerwa nongere numve ngaruye ikintu cyo kuba ndagira morale ariko mbonye kwizera. Uzagira umunezero n'ubundi Imana nawe ubundi kwizera. Kwizera ntabwo yaguhereza umunezero n'ubundi ni wahantu. Ubwe wenyine. Nase umuntu yayibona ate Imana iragaragara. Uyibonera mu bitangaza. Bitangaza? Mwese umubonye nticyaba ari igitangaza cy'Imana. Gusa nimubona nyine ni amahirwe. Uzamubona ariko ni ugushyiraho umwete. None se ubu nta makuru yabyibuze wenda ngo utubwire uti wenda numvije ko ari aha nta. Oya nta makuru yo kwizera mfite. Ubu numvaga ari wowe ngiye kubaza amakuru yo kwizera ngo nkubaze kubyibuze ntawe waba warabonye.
ariko ngiye ubu ngubu narashobewe noneho uziko nagiye no ku kagari gutanga amatangazo ngo numve ko na nta kwizera waba none se warahageze ntawe ari nge bakubajije amakuru ya kwizera wowe mubana nge uramumbaza turabana se turaherukana uguheruka turi kumwe ntago nakugende kwizera naramwekwaye ntago turi kumwe ariko ndumva ndi kumwifuza noneho nta nabantu byibuze mu bajyaga bakunda kugenda na byibuze warabajije amakuru ko babara mubonye narabajije ariko nta muntu ugeze mu makuru ya kwizera umuntu wese ahubwo araza mbaza kwizera se buriya kwizera mutafuye wabigenzo nanjye mfite ubwoba n'umutima numva nicyo shakisha kwizera pe kuko naragerageje gushaka kwizera ndamushaka ariko kwizera naramubuze yesi mbyumva nibyumva kabisa ibyumva rubigiye kuba wanjye urahagaze umutima urandi atire ndamubwire rwose shyiraho umwete uretse ko nanjye ndumva agiye gushyiraho akanjye gashakisha tukagufasha rwose kabisa ariko reka nkubwire njye ndumva ari ikibazo gikomeye pe umuntu kubura akabura ibyumva rubingaho byose nta kuvuga ngo wenda ngo ariko buse yaba nibura se nta n'ahantu wamenya yaba yarabashije kubona akazi byibuze ntabwo mazi nagerageje kubaza mbaza ahantu mu mashantiye barambwira ngo wapfu ntawe uhakorera mbaza abana bagendanaga bose barampakanije ariko uzamubona ngiye mfite ibyiringiro byo kuzamubona turagufasha gusenga tugufasha no gushakisha ahantu hose bishoboka gusa nimbona kwizera wanjye nzajya gukizwa nanjye nzajya gusenga Bose ufatwa muhiguhiguhize Muzime nanjye numve ni inshuti yakwizera kuva ryari ego komanda n'amakuru ufite kandi kwizera yarabuze ugasuzamukura ibyo ngo byatangiye kera ngo ni inshuti yakwizera ariko siko nigeze kumva kwizera abawe wari kuvuga ngo aya nandi kumwe na Kadeyi arangije aravuga ngo numva nsanya n'ijambo kwizera na Mutoni ariko sinabashije kubimenya ehe nyine muzabimenya n'ibijyagaragara hari umuntu dusenga yitwa Mugisha ni umuhungu witonda mbona yaba inshuti na Mutoni gute se atitaye kuri kwizera kwizera w'ikirara kwizera ntabwo ari ikirara erega buri wese agira amahitamo ye iyo bitekerezeho hatata azicuza kandi bitagishoboka gute se ashobora kuzagenda bakananirana yakwizera n'umwana mwiza cyane aritonda nanjye ndabizi ko ari umuntu mwiza kuba yarahuye n'ubukene akangwa n'ababyeyi be ntabwo bivuze yuko Mutoni yamureka burundu rase Mutoni yabasha guhindura kwizera yamuhindura se gusa akaba na pasiteri rega kwizera ikintu ahora n'inyambaro mwiza imikino myiza nawe urabona umuntu ntabwo yajya kumusengera gake bivuze ngo abonye imyambaro myiza abahindutse se ku mutima oya yajya kuruse mbese ntabwo uzi yuko hari igihe tugeze gusohoka tubona kwizera yicaye hanze kwizera rero se akumvira amateraniro inyuma kubera ko ntabwo ashobora kwinjira ariko rero ndabizi neza yuko muri inshuti ya Mutoni mugende mumuganirize neza atoya atazicuza bitagishoboka oya ariko ntabwo yareka kwizera nanjye inshuti ntabwo nabimwemerera nawe urabimwemerera ndabimwemerera rwose gukundana na mugende mubitekerezeho neza icyo nzi cyo mumugira inama hatoya bitazamugora Oya rwose nakumugora buri wese agira amahitamo ye ubwo nyine yabonye kwizera ari umubereye Oya rwose nibyo bimugira iyo nama kwizera aramukunda nimba amukunda rero nyine namugumane ariko njye ayo makuru ndumva nanshimishije gusa ndumva bisekeje ndeka ngende mubitekerezeho muzagende mumuganirize ubwo muzambwira ubutaho ko yababwiye tuzakubwira yego uramukira umpaye ikiraka ugiye guhiga ikarukoje abakire ntibagira n'ubwo bura ntazi ko ntuze gasore ari inshuti yawe ndetse turarana inganje ako si kira gihumbi wakirya ejo
ahubwo kari dushakira hose wenda turamubona ndere tujye turubone uko twajya kureba kwizera shona nubundi muri izi nzira niho akunda kubara nigusha tugende tumuhige nyine wasanga turi umubona muto reka nkubwire uzamusare dusengana witwa Matayo iyi byagenze gute umva inkuru ni ndende nshuti yanjye byagenze ute yaraje aranyegera arambwira ngo ntago ashaka gukundana na kwizera ngo arashaka gukundana na wa musore wa wundi dusengana none uhe witwa Mugisha yego nuwo nguwo rwose ntago yibeshye ariko mane yanjye ubwo si ubwumva Matayo koko njyewe ubwanjye muto nindeke kwizera ngo nde Mugisha ngukunde Mugisha ntago bishoboka nanjye narambwira ati reka reka buri wese agira amahitamo yiwe ariko kari reka nanjye mwibaze ubwo abaye ari wowe na wewe wabyemera yese nabyemera nanjye naramubwiye ngo nago ariko kwizera ngo ukunde Mugisha ntabwo bishoboka mbega Matayo ngo rwose azashakira andi rwose ibyo ngibyo byo byamupfubaye yaribeshye nyine nyumva tugende nyine turebe uwo muhungu agenda mutwereke nyine akora dushaka kumubona muragenzwa n'icyaha andera nyine twagushakaga ngo wenda ujye kutwereka aho kwizera ari waba uza kwizera ajye kwizera ako mwese muza mumbaza kwizera mwumva ngiye ndamuhetse ndamuragira cyangwa nyine twakubazaga nimba wenda waramubonye cyangwa se mwirirwa naho hose ariko waramubuze ndabona utangiye kunanuka shanaramubuze andere wowe ntabwo ubibona shanamasi yaratukuye urabibona ko yashizemo yarashize kabisa ngaho nyine turangira hari tugiye kumanuka dore mushakishe muri u Rwanda hose buse twagenda hose twamugura none muramukura Rwanda ni runini rega ni runini none wagira ngo rube ruto tubwire nyine dore ni mushake mu ngaho hose ni ntago mbizi rwose ubwo sandere icyo ari igisubizo ari kumbe muragura iki mwako gafone zanza ko ya telefone yanjye se nayiguha banza nyine umutwereke tuzagura akantu oya ikereke nguriye akantu buze ngewe urabizi uragomba ubanze umavanze ntago basi turashaka ngaye kugira ngo basi umutwereke sha wenda bizo yawe nakwaka yose wayama ashaka ngaye uramase nkane sawa ngaye bibona ga mutwereke basi tuyaguye wese ngo sandere ari wa 50,000 nawe ubifite hano ese ngewe uko bizi na dore n'agafone mwigiriranye nako ngako kanga kugusumba ibundi se nkane nabikura ndi kuyabaka ruko nyifite nyine wawe nk'umuvandimwe wowe ndangira ahantu kwizera ari akareka kereka mubanje mu kama vance tukagenda mu kagura ka ese wakwihanganye koko sasa yibi ntabwo byakunda utabanje kugura ka namushiki wawe koko mushiki wanjye ndabizerega na erega nanjye ari ji yanjye ntabwo ubizi ndabizi nyine niyo mpamvu natwe twari tuje kukubaza niba ari aho uzajya ntabwo nabyumva neza mutabanje kumugurira akantu mbanze mucunesha akantu njye ntabwo nabyemera sandere watubabariye koko arapfuye mushiki wanjye disi nese nyine ntuyibona reka nkubwire ni iminsi itanu yonyine itanu y'iki siko bimeze itanu yo kumuhiga mbese ubu ntabwo uzo hari wowe nakamubona reba aba yagiye mu mapuberi aba yagiye gutoragura ibintu by'imyanda mu mapuberi ubu se ntabwo wamubona ahubwo arenda gupfa none arenda kwifuza mana we muto ihangane tuzamubona nitunamubona wenda yaranarwaye tuzamwondora ariko twanamubonye nzamukurayo ihangane nyine niko nakora umva reka mbabwire njye ndabona nta bori barimo nta kintu kibarimo reka niririre gahubwo sinababwiye ko mu mijyi ariko nkabanza nkabitegura nasubwa iminsi itanu yose wawe gishaka none se noneho kuzanamubura none nta kintu kibarimo reka nigiye guhiga bose nkabwira gasore tugakina game none twagera kuri wa mukire nkamugaragaza ko namufashe none wamubwira ngo mbere yuko amukuraho abanza anyishyure kuri ya pirate akanyishyura amara kuyama mva gasore yakwiruka yamucika imitwe izaryara ariko ayo ngomba kuyarya nanjye ntangiye ngomba kumurara nk'abandi bose
Nese uri kumbaza iki wirukanye kwizera wundi yego mbona na kigenda cyane rwose uri numugome ntaje nta gutekereza nta gutekereza ahubwo se ubu ngo tuvuga nange n'undi gushaka nta ntago umuheruka agenda ukihererana n'Imana nta bigusakuriza kure y'induru kure y'urusaku ukayibwira ikunze kandi uzicyifuza ufite bwemeze aho hantu kugira ngo tuzajyeho kabisa tuzashake tuzakora amahamba tugende tuhasengere iminsi yo umunsi n'ijoro tuhasengere kabisa tuhabwirira Imana byose byacu n'itorero ryo mu iminsi shaka tuzajya kwasengera kabisa tuzajya ngaho panga tuzajya ryari ngute turi bubivugane ngo namba baranukambaza ntabwo muheruka se si muheruka nyine muri kumwe yewe nari nzi yuko muhora n'inshuro nyinshi mwari inshuti muri n'amaniga mugendana numva ko mwakagombye kuba muri kumwe ubuzi nkaho hari nagira ngo kubaze niba wabuza hari nangiza amahirwe nanakubonye dore ngute uri wasanga ariho yibereye hariya cyangwa hariya mu ishyamba none se wagutuma ukagenda ukamunshake ngiye ko nzana guhemba ubundi se wajyaga kumwirukana wambaje iyo umuntu ukamuzana mu rugo wajyaga kumwirukana wambaje wowe ngiye nzaguhemba ugende umunshakire n'umubone ngiye uzaze nzaguhemba umbwire ngo namubone uzandemera iki nzaguha akantu mwana ugende umunshakire dore nawe ugenda utugite buriya buvuma bwose ugenda nyine nawe ndakomeza gushakisha ariko nawe unshakire ryarega nyine genda ucakaze sawa ntare ifuzo neza uzajyana imbere y'Imana tugiye kuri uriya musozi byifuzo byo birahari rwose ndabizi ibyifuzo biba bihari n'Imana ibishaka yuko tujya imbere yayo tukamenya amabanga yayo buri munsi uko bwije uko bukeye ariko ubushize nari ndi kukubwira ku kibazo cya Mugisha ko ni umunyamasengesho kandi nabonye akuze da nabonye akuza ashaka ko mbona afite icyifuzo cyo kuba yakubaka urwe rugo ntabwo yabimbwiye neza ariko yaciriye amarenga mbona icyo ashaka kuvuga ariko numvise utamukunze cyane kandi ni uburenganzira bwawe Mugisha ni bene data n'ubundi dukora mu murimo turasengana mbese nyine mufata nka musaza wanjye bisanzwe nese ubundi wowe ufite umuntu w'inshuti mubana mu by'ukuri w'inshuti yawe mupanga ukumva mbese afite icyerekezo papa arahari ninde se ni kwizera bifataye ndayigenda byanze bikunze amafaranga ngombe nyarye gasore nataba umunyabwenge bamufate ubundi senkati miri numvishe ari menshi kandi yampaye igihumbi cyonyine cyo kugura inyanya aya ngomba kuyakurikirana ahubwo reka njye guhiga gasore dupanga iyo mitwe tumara gupanga iyo mitwe tugiye guhiga uwo mukiri ejo nibuza azabe nka taranti basi ariko se muto karame ubundi ikintu wakundiye kwizera kuko kugira ubwo kugenda nifuza kwizera njye namukunze na buri munsi nabara wa Mugisha hose baje bayimbwira kwizera njye namukunze rero numva kwizera mbese niwe
njyewe mba mbona wagombye kureba mu bantu bo mu nzu y'Imana abantu musengana Gambia n'ibyifuzo byo byose cyangwa nawe uzamusengera kizwe nk'abandi papa niko bimeze kizera nta mico mibagira ariko nubundi ni ngombwa nawe azaza mu rusengero akizwe nk'abandi nawe nyine ajye mu bandi ntabwo namukubuza ariko buriya yo ukunda iyo ugiye gushaka umuntu uzabana n'igihe imibereho yawe yose usigaje ku isi buriya kwizera ndamukunda ariko ntabwo twari twakundana nyine ngo bikomere cyane ariko papa ndagusabye ahubwo kwizera buriya nta kuntu wazamfasha agakiza none se ubundi imico yawe y'abahungu ushobora guhindura iy'abakobwa hari umuntu ushobora kuza mu nzu y'Imana akurikiranye umukobwa runaka yahabonye guhenda Imana ikahamufatira agakizwa hari n'umukobwa nawe ushobora kureba umusore runaka akagenda mu nzu y'Imana ariwe akurikiranye hanyuma Imana ikamufatiramo agakizwa Imana ihamagara ku buryo bwinshi ntawamenya nta nubwo nakubuza gukunda umuntu runaka gusa biba bisaba ngo ubanze ushishoze urebe neza yuko utazagera igihe ukicuza ntabwo nabikubuza nzagufasha gusenga papa warawe nabyuze njyewe ngubu ndababaye kwizera noneho byakwitiraho ko namubuze urumva ntabwo binyoroheye ndarandira mba mbabaye ntabwo byoroshye urira kubera ko wabuze kwizera kubera ko azaboneka na nyina duherutse kubonana mbwire yuko nabo ngo bari kumushaka hanyuma mubwire ko tugiye kumufasha kwinginga Imana tugasenga azakora igitangaza akaboneka tekereza yuko yafashe n'icyemezo nawe nyina yavuze yuko nashobora gukizwa namara kumubona ariko hamwe no gusenga Imana tuzi neza yuko byose nta kinanira Imana ndumva twanagenda kandi nibyo tugende nubundi na boda boda yanjye yashiriho navanye mu cyaro sikugeze kure we umugi nawe yatari se wageze n'imwe ni yose ipantaro zarashize pira ariko nayamba amafaranga ntabwo yancika ngomba gukuramo ayo kuguramo imyenda nanjye nkamara sitire nkareka kujya nkora nambaye ibintu bimeze gutya kajya kumuhiga se mose ndamukura hera kamuhigira ariko hano hepfo asanga ubuyitsinje ahantu kuntu kurya intu atanampayo sa kajya kumuhiga sha bayi bawe numfasha kwizera kabane ndetse agakizwa nzatanga itura ryishimye icyacumi nzabitanga rwose uwo muntu nta kinanira Imana byose bishobokera uwizeye nanjye rwose ndizeye nashidikanya ko azabona